Uno mugabo arategura bikomeye cyane. Uno mugabo azi intambara, uno mugabo azi ubwenge, uno mugabo ategura abasore ku buryo nta ntambara yamutsinda. Ahubwo umuntu umumenyera niwe ngirira impuhwe, kuko uno mugabo arategura. Dudu yambaye igisirikari. Umugabo ni umusirikari, ni umuteguzi, ni indwanyi, ni umunyarugamba, ni mutaneshwa, ntajya atsindwa. Dore umugabo, ngenda namwikundira cyane. Dore umugabo, niyo mpamvu nzamugwa inyuma. Nawe se ukuntu yambaye, arategura abasore bagatsinda. Azi urugamba, azi ibyo arimo. Mugabo arabizi, mugabo ni igihangangi, mugabo ni igikomerezwa, ni indwanyi ikomeye, ni indwanyi batinya, ni indwanyi itegura, ni indwanyi. Dore ngiyi.